Polisi ariko nabyo byabaye ngombwa. Oya, sindi na polisi. Polisi nayizana. Oya, nta nubwo ndi polisi, ariko Mbese wigeze ubona aho umuntu yinjira mu rugo rw'umuntu Ngaba nta na karibu bamuhaye? Agakomye rwose. Ngo basi ngwino hanze tuganire hanze cyangwa Nyine uri ngende hamagara nyoko. Ese ntibari bampaye karibu da? Ninde wayiguhaye se ko ngiye kubona nkabona uriroshye, uhise Nakomanze, winjira mu abana nzu? barambwira ngo Nta ni karibu. Hamagara, ndagira ngo mubwire ishyano nari Ahubwo ngwishije. nagira ngo nawe umfashe. Njye mpamagaye Keza, amubwira ni Keni, ni ngwino urebe noneho ishyano ngwishije bari kuyihekenya. Ese ubundi muzi mute nimba itarimo? Niba ari kuza hano Ke tuvugishe. nta afite. Umva nkubwire. None iyo abamutwitiye mbwira. Amutwitiye hejuru y'umuroha wawe. N'urubyaro rwawe. Hejuru y'umuroha wawe wangegera we y'umukobwa. Umugore naje ukaraba nsanga ufurira televiziyo ufurira yarabyawe. umugabo. Cyahoze nasanze nta Icyo mwana wamusanze cyahoze umva yarabyawe. nkubwire mada, nasanze Biguma umva nkubwire. kunkoraho. Biguma Nasanze kunkoraho. nta mwanda afite kuko wamwitayeho pe, ahubwo akira warakoze kuba waranyiteye Akoze mu nda ku nikora, mugabo. mva Nubwo yagiye ishogosherere. Umva, akira usigare. Ishogosherere. Ntongere kunkoraho. Oya. Navuye muri Ishogosherere. sari wawe. Ngaho mvira mu rugo wishogosherere wigendere. Ahangaha niho kigomba kuba gasobanutse, mujyamujyamo zamuka kirimo hano nugitabye. Yesu we! Ngiki ngiki. Yera we! Mana yo mu ijuru we, ni ibi byanzongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Bazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza, mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Nizere ko mumeze neza mwese aho muri, ari abari mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu, mwese ndabasuhuje. Ndabashimira ku nama n'ibitekerezo mugenda mutanga umunsi ku wundi ndetse no muri comment. Uyu munsi rero turi kwa mama wa se, ngira ngo muheruka ubushize umugabo aza gucumbika. Muri iyi minsi nyine ni ibibazo, mama wa se umwe aravaho haza undi. Rero wa mugore cyangwa se ya nshoreke ya papa wa se yagarutse mu rugo, arampamagara arambwira ati: "Muze mundebere wa mugore yagarutse iwanjye, sinzi ikimuzanye." Ubushize yaje avuga ngo ashaka imyenda, arayimuhereza. Uyu munsi rero kuri inshuro kuba yagarutse mu rugo, uretse guteza akavuyo n'umutekano muke, uretse ko yasize avuze ko atazigera amuha amahoro, ko azahora amutesha umutwe, ko atazigera aryama ngo asinzire, atuma asinzira, kubera ko ngo yamusohoye mu nzu umugabo we yamusizemo. Kandi mu by'ukuri iriya nzu si iye, iriya nzu ni iya mama wa se ndetse n'umugabo we. Ariko nyine hari ukuntu inshuro iza mu nzu igahita ifata ibyayo byose ikabyita ibyayo ibye kandi atari ko bimeze. Arambwira ati: "Rero nagira ngo muze iwanjye mumfashe gukemura kino kibazo. Uyu mugore arongera aranteye, sinzi aho avuye, ibyo narabimuhaye." Ariko arambwira ati: "Agarutse mu rugo, nagira ngo muze mumumfashe mumunkurire iwanjye, kuko rwaserera amazemo iminsi yo ni nyinshi. Aho bigeze yari akwiye gukora iki? Nawe yari akwiye kuruhuka akicara agatuza." Ariko nyine ntibikunda kubera ko afite abantu benshi bamuduhira mu matwi. Havuyeho umugabo babyaranye Fiston, hagiye hasubiyeho n'umugore, urumva biba ari byinshi nyine, ntabwo biba byoroshye, bari rwaserera. Reka tugereyo twinjire turebe uko bimeze, tumenye n'icyazanye wa mugani cyagaruye uwo mugore, kuko n'ubundi ibintu byararangiye. Ariko kuri iyi nshuro nimba yagarutse, byanze bikunze hari ikibazo. Bari kuvugira mu nzu. Yewe, muri aho ko muri numva muri gutongana kandi? Okay, umva ikintu nguhamagaye noneho, ibintu birandenze. Wa mugore araje, ubona ahise yinjira mu nzu ngo aje gutwara ibintu bye nkaho hari ibintu Ari bye mu nzu yansize. se? Ari hano mu nzu Eh, rwose. noneho Ngwino yinjiye? urebe. Yinjiye. Iki ni Nta na ikirori. karibu ngiye namuhaye, ariko ngo aje gutwara ibintu bye nkaho hari ibintu bye yansigiye ahangaha. Na polisi ariko nabyo byabaye ngombwa. Oya, sindi na polisi. Polisi nayizana. Oya, nta nubwo ndi polisi, ariko Mbese wigeze ubona aho umuntu yinjira mu rugo rw'umuntu Ngaba nta na karibu sinasi- bamuhaye? Agakomye rwose, uhamagara uwo mugore. None se ni Ntamuhamagara ko ari we wagiye umfashe mu bibazo byanjye byose. Uri kugira ngo mpamagare nde? Ngaba si ngwino tuganire. Mpamagare nyoko se, aba ariwe anyemurira ibibazo? Yarampaye uruswa. Ngo mfashe ino mikoro, ngo basi ngwino hanze tuganire hanze cyangwa Nyine ngende hamagara nyoko. Ese ntibari bampaye karibu da? Ninde wayiguhaye se, ko ngiye kubona nkabona uriroshye, uhise winjira mu Abana nzu? barambwira ngo Nta ni n'ikintu. karibu. Yego rwose. Ahubwo ufite ibibazo. Yasi imyanda nicayemo. Imyanda iyo myanda se kwaje nyine? Imyanda kandi uzicaye. Imyanda kwaje uyinjiramo. Bahise bazihindura ubude. Ahubwo wagahamagaye wakuzanye mu myanda, akaba ariwe mubivugana. Wayikuzanyemo ese njye hari Nakubwiye imyanda ngo mbabarira nakuzanyemo imyenda koko? yanjye yasigaye hano, sibyo? Mm. Nta kindi kintu nshaka kuvugana nawe kirenze, mbabarira. Mbese ni njyewe uyaka, ariyo wansigiye? Ariko ubutaha mama, imyenda mike yangira ngo nawe wari uhari. Ejo gutwara indi myenda. Nta imyenda yanjye ame n'ibindi bintu byanjye birimo hano yagiye. Ibindi bintu byawe se wazizemo hano ni ibihe? Nawe urabibona, ubu nta sibyo wasizemo, urabireba. Noneho niwe wagiye ugura utundi dukoresho ushyiramo, kubera ko njyewe utwanjye nari nadutwaye. Buri wese hano muri ino nzu afite imvune ye, ize yazijyanye. Rero nanjye nabyo ibyo navunikiye. Ibyo wavunikiye, ese nawe hari ibyo wakobokeye ngamo? Hari ibindi bikoresho biri mu nzu bike. Nawe arabizi rega. Ntabinzi. Winjiranye iki nyine? Winjiranye iki? Ese urarinda ubaza ibintu byinshi? Ninjiraga njyana ibyo mani byararangiye, aho ninjiraga narahinjiye, sibyo? Uremera uraza urinjira. Wowe mfasha umpe imyenda yawe. None urikoze nyine, urikoze sibyo? Urikoze umugabo wawe nawe atakiba ahangaha, uraje uhise winjira mu nzu nta n'uguhaye. Mbese winjiye nk'uwinjira mu ngo ni nk'uwinjira bavuga ngo iki? Ni uwinjira mu mwabo. Winjiye nk'uwinjira mu kwawe nyine, uhita winjira. Ufite wambwiye. Ese chéri wanjye, ntabwo waje usanga fondasiyo yuzuye, ariko uje winjira neza rwose, eh? Ngo abana bamuhaye karibu. Ariko aha ntabwo ari muri wese wari winjiye, aha ni iwanjye. Mama, yinjiye udahari. Yinjiye udahari. Njye ngiye kubona mbona umuntu ahagaze muri salo. Arabeshye. N'igihe gishize cyose. Ahubwo bagiye mu gihe cyo kurya, arabajyana, abajyana iyo hirya mu bikari bararya. Yego ubwoko. Nawe se wagira ngo ugabure mu mubare w'abana nabyaye? Ngingishye ibiryo bizima muteka, nta nzara y'ibiryo. Aho duteka se urahazi? Aho uko duteka urabikuzi? Umva, nta nzara y'ibiryo nari nzanye wenda gusa. Wari uzanye inzara y'iki se? Imyenda yanjye, sibyo? Ubundi se wayizanye naguhamagaye? Imyenda yanjye nkazana n'ibyo. Nyine iyo myenda wayizanye naguhamagaye? Narakubwiye ngo ufate imyenda yawe uturumbuke nk'iy'agatera, uze winjizemo hano. Aha ntabwo ari muri tuwarete winjiranye. Wenda imyenda tuyemere, ibindi bikoresho bifitiye mu Nese Njyewe? utabeshya, uvugishije ukuri, madamu, Njyewe? iyi nzu yabagamo radiyo? Radiyo? Mwigeze mutunga radiyo mu buzima bwanyu? Wa mugani televiziyo ye ndayizi, intebe ndazizi, radiyo mwaregeraga. Wa mugani, radiyo se ni iyawe? Niyirarire, areke kwishyira hejuru. Mwagiraga radiyo muri iyi nzu? Waje uyizanye? Bakubajije, mwagiraga radiyo? Nyine waje uyizanye iyo radiyo? Aho yavuye ntabwo uhazi, nta nubwo hashinzwe. Wowe wirirwaga mu nzu uri gusasa igitanda kugira ngo umugabo aze, ugategereza yuko uri burya imitsi yanjye ngenda ikwangara, sibyo? Ntakubajije ngo None ngo- radiyo niyo kintu kinzanye, nkazana Waje uzana radiyo? Eh? Hari radiyo mwagiraga se? Yavuye hese? Njye ubwanjye radiyo kugira ngo igeremo hano muri iyi nzu ngizemo uruhare. Ninde wayiguze iyo radiyo? Ninde Ibyo ntabwo wayiguze? bikureba, ushobora kuba atari n'umugabo wawe. Nyine njye ndi kukubaza, iradiyo ninde wayiguze? Aho yavuyeho, nimba wumva ukeneye kumenya aho yavuye, hamagara umugabo waza tugabanye ibirimo hano twese turinganize. Urumva nimba ibyo bintu Mwawe ushaka kugira nk'igiki se? Icyo nazi. Sha, uri icyo utazi koko kabisa rwose, uri icyo utazi. Ikintu cyose ni rido ni intebe. Umva, bayicemo gatatu n'ama umva. Siko wajuje? Uziko nk'uko wasohotse hano ngusohora? Eh? Uko wasohotse hano ngusohora, ndabona noneho uje uri kabutindi. Eh? N'irido bayice n'iki bace. Sha, Abitera nka bagatera. Yes, kabitera ni umugabo wawe wakwinjije mu nzu yanjye. Imana nayo yaragowe. Kabitera ni umugabo wawe wakwinjije mu nzu yanjye. Niwe wasohotse. Ariko nawe kabitera wakamukurikiye aho yarorongotaniye, mukajya kubera aho kabitera. Ahangaha rero, ahangaha iwanjye, chéri wanjye, ntabwo ari ahangaha, ntabwo ari kabitera. Kurura ikamujyana mu Kivu. Ahubwo nawe namukohereje, ntabwo arakugeraho ngo wenda mubundane muri ruhurura. Eh? Imyanda ya Imyanda siriye, ihamagara iziguha ibintu byawe. Aha ni hari n'abana banjye. Nawe ahari ubu ngubu wasanga ari gutora amashashi nk'abandi. Iyo yatoye. Icyo kintu kiri Nyine iyo yatoye. Ubwo yamuhaye ijunjama. Ese umuntu aramuhamagaye ngo ndaje. Akubwiye ko ari hano mu rugo. Ngahe? Ego ko nagiye nk'uwaho buriya nzi ko n'abagabo bajya bahukana. Wowe rero winjiye wakinye agapira utazi, winjira utazi aho winjira. Waretse bitaba. Uri muri mood, Waretse uri muri bikaba mu ibyuya ntibibe rukundo. amaraso. Sibyo? Wabyihoreye. Uri muri mood, wenda yayamena, ngaho rata yamena. Biracyaza, biracyaza. Biracyaza kuki se? Ese ubundi urarwanira iki? Urwanira abana banjye wasize ahangaha, nasize ahangaha? Wasigaga se wari ujyanye iki? Umugore muzima wari ujyanye Wese wari winjiranye iki? Wari ujyanye iki? Nyine wowe wari winjira, ariko uri mwiza mama. Usiga abana. Uri mwiza. Nawe uraza urinjira utazi ibyo winjiramo ibyo ari byo. Nawe uraza nyine uhita uvuga ati iki ni ikibuga, reka ninjire. Ntabwo ahangaha ari ikibuga. Bwira umuyobozi wawe wahamagaye, numvise ujya mu cyumba ukahamagara Keza. Namuhamagara ndagira ngo mubwire ishyano Ahubwo naringwishije. nagira ngo nawe umfashe. Njye mpamagaye Keza, mubwira ni Keni, ni ngwino urebe noneho ishyano ngwishije. Nimba nje ngasanga wicaye muri salon. Hariya mu nzu arimo ndi ishyano. Bariya ni batoya kandi uburere wabahaye narabubonye ukihagera, wahamaze iminsi. Ngo ni bake. Ukihagera, sibyo, wamaze iminsi ye, uhita ufata abana banjye urabakimbirisha, musigara muri se navuga muri buki. Ni nka ni muntu. Oya, mwasigaye muri buki nyine, sibyo? By'abakecuru. Abana banjye Babyita ni muntu. bagiye mu cyaro, yabomonganishije kandi yaransezeranye, kandi nzi neza yuko yavuga ngo nzajya ndera abana banjye, ngo nzajya ngenda ngo Si ubwo nsohoke njye hanze. Wacishije gakeya. Ncishe gake kikize? Ahubwo ikintu njye ni kwibaza. Ni agake nacishamo. Mama wase, mva amahirwe ufite. Koma mbega Ugomba kujya unashimira mbega Imana. umugore. Niyo papa wase amutera inda. Muri se muzi mute? Bari kuyihekenya. Ese ubundi muzi mute nimba itarimo? Niba ari kuza hano Ke tuvugishe. nta afite. Umva nkubwire. None iyo abamutwitiye mbwira. Amutwitiye. Mbese ubundi yamuramo n'umwuka. mubizi gute? Oya. Ikibazo ahubwo. Ubundi se mubizi gute ko nimba ntayirimo? Mwe muri abadogiteri, muri papuwase. Noneho tuvuga yuko Ibyo ntibibareba, ibyo ntibibareba. Wavuye hano nyine ubwegetse urayifite. Ni wowe bwagoranye, ntabwo mbwegeka. Ukayijyana heza. Ibyo ntibikureba wese. Ukazijyana he? Wabajyanaga he? Nawe wanjye nzaguha. Ntabwo mvuze ko ayifite, ndavuze ni biba iyaba ayifite noneho yari kuba yaguteza ingaruka. Icya mbere cyo ntabwo mubizi nimba irimo cyangwa itarimo, kuko nta n'umwe muri mwese wamfatiye Kandi niyo ukuguru. mpamvu uje kunshingaho nk'amahembe ngo ibintu byanjye, ngo iki n'iki, ukaza winjira nk'uwinjira muri wese, kandi ngewe nageze mu rwanjye. Umugore muzima. Ariko madamu, umva nkubwire madamu, uzi umva nyine oh, banza unyumve. Byari bifite Banza shinge. unyumve. Uraje urabitabise, sibyo? Ngewe nagiye mu rukundo, nakundanye nyine, nta kibazo, sibyo? Uraje winjiye mu nzu utubatse. Uyu Nta munsi fondasiyo, uyu munsi Waje naje uje mbere. nasenze umunsi, umva, ariko tegereza. Uraje nyine. Imbere. Naje. Urumva waje Nari uje naza. kwaka iki se? Nari naza. Uje kwaka uwase nabyaranye na papa uwase. Yabaye uwa nyina sakaye. Uje kwaka iki muri byose ngo ngewe ngo ndaje? Ahubwo ubu ngubu wagapfukamye. Muri blague ngiye mu imyenda yanjye n'urubyaro rwawe. Wagapfukamye ukambwira ati papa mama wa se, nakoze amakosa, naraje nkwinjirira mu rugo utubatse. Abagore b'ibigoyi biragwira, indi upfukama. Wowe. Mwapfukama. Nyine. Njye mfukama niyo wagutokoye mu bwonko akakubwira ngo turumuka mu rugo rwawe ugende. Nawe uhita uturumbuka nk'agatero, uhita winjira Njye winjira mu rugo njye utubatse. Naraje. Eh? Naraje. Kandi wajuje? Nyine wajuje. Twari twigeze kuganira mama wase. Eh? Twigeze kujya mu kiganiro njye nawe. Aravuga ngo yavuze amagambo nyine ntabwo nyibuka yose, aravuga ngo ikizakubaho ntuzakimubaze. Ikizambaho. Noneho uri kumuburira. Noneho aragarutse. Ujuje mbese. Ntabwo ari ibanga. Ariko arambwiye ngo nagaje. Ntabwo arazi. Ngo hari igihe azaza. None se uyu munsi yaje kumara iki? Aya ni amaza. Nyine uyu munsi waje kumara Aya ni iki? Naje gutwara imyenda yanjye, ukamana radiyo yanjye iri muri ino nzu. Hamaga, umva, yego. Hasi kuki ugira ubugugu? Umva nyine nkubwire. Inzu. Umva. Mu kanya gato. Umva, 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 umva. Inzu naraguhari, wamaye na radiyo. Waramariye se? Twarayifatanyije njye nawe. Utigeze ushyira n'igiceri cy'10. Kuki ukunda ibintu? Wandangamirwa we, ko batakivuga ngo ninuza. Ikibazo Soni. nuko ibaye ushaje, wirirwa utaranga umuntu ku gasozi. Ngizo ngo naraguhariye. Nagutarangaze uruhura narayemo, urazizi, ndaranamo n'umwana wanjye. Byihorera, aho ugiye kugera Hejuru yawe. Wararenze. Reka, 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 ibyo baragushutse ariko rwose. Nakubwiye. Noneho ugiye kuyinsohoramo. Utegereje. Aya ni amazi. Aya ni amazi. Hamagara rero papa wa se wari wakwinjijemo yongera kwinjizemo. Nta mwanya afite wo kumuhamagara, nawe wamuhamagaye yahise Sibyo? atorongera wagira ngo. N'ubundi amaguru nayo yaraje hanze, ndabizi. Imisiri narayikoze, ubuyede narabukoze, wowe gira icyo ukora. Ibyo ni ibyawe. Hejuru y'umuroha n'urubyaro wawe. Rwawe. Hejuru y'umuroha wawe wangegera we y'umukobwa wambimbire ngo wajuje uzanye ikizi, ni igiki wazanye hano? Umukobwa se ko yabaye umugore, ntiyabaye ntiyaranye n'umugabo angahe inshuro? Wowe gumye uzamuke, gumye unuka. Mbese waje wiyoroheje? Nakubwiye ngo Eh? naje ndi pose. Igihe cyo kuza ndacyifitiye, ndakibitse. Zaza yisize insenda gusa, byibura wa mugani. Ngo ushakire piripiri hariya se wisige kugira ngo uze neza. Wasize muri iyo sura yawe ukareba ko wanacya basi. Isura yanjye? Eh. Reba imyaka ufite, sibyo? Urebe niyo mfite. Yego, nk'umwana nkawe mutoya Mwana si njye uza warambyaye. ku muntu ukuze kuriya, nta nubwo nakubyara, nkubyaramo iki se? Wowe uje ku muntu ukuze kuriya, uraje urabebese. Abasaza nibo Ngo bagenda bararushye, dusigaye dufite muri urumva? ino minsi. Ukavuga ngo bararushye, Ibyo muba mukurikiye amafaranga. Ejo nanjye nzakubona, ejo Ukurikiye amafaranga warayakobokeye, mbese uraza urinjira ahantu utakobokeye, ati buriya tungana njyewe n'abana ndaje. bawe ahangaha. Ko twabavumbuye. Mm. Namwe niyo mpamvu mwavumbuye abasaza, yego. Namwe rega ntabwo Namwe niyo mpamvu mwavumbuye abasaza. Reka. Cyambere nuko uba Uraje ati ngewe iyi fondasiyo nta kibazo Ariko disi Yakoze mu fondasiyo uba rugo. wayiririmbye. Naye uzi. Ese ko fondasiyo nayikurekeye, sibyo? Uzi kugira ngo nyitere? Narasohotse mu nzu ya wamaye ibyanjye mu mahoro nk'igenda. Wasohotse ute se nyine? Wasohotse ute? Wansohoye nabi, nagarutse mu mahoro, ndakomanga namwe ngeze ninjira nk'uwinjira muri wese, nk'uko wavuze ngo ni wese. Njyewe ndaje nsanga umuntu yicaye muri Sibyo? salo, nta Wari karibu kubaza urubyaro naguhaye. rwawe. Nta karibu naguhaye. Wampaye Ntaki. utuntu twanjye Ahubwo uraje mu mahoro yewe twanjye. Mama wase mwiriwe, wahamagaye papa wase wawe se cyangwa akakurangira niyo yatumukiye mugatumukana, ukareka kuza kwirirwa unesha umutwe. Ntabwo ngenda urusazi, ntabwo ndi urusazi Urenze rwose. Isazi abana banjye Ndi guca bugufi. Utumye bomongana. Ngo abajyanye kwa nyirakuru ngo kugira ngo mujye muri buki. Cyakoze ubwoko burakubwira. Ziratumutse. Bakobwa nkamwe rwose, yewe gusa mwataye agaciro. Abakecuru mwarakitesheje. Eh? Njye mbabarira, umpe ibyanjye pe nigendere, hanyuma wowe n'uyu mugore wawe wagira ngo ahari muracudikanyije mu magahenge. Njye mba namuhamagaye ngo aze ndebe ibyo nagwishije. Ego mama rwose, wahamagaye Ke. leta. Ke uri kubibona ariko. Arareba se ni televiziyo? Utwiwe. Utwiwe nama ukereka nkubwire, sibyo? Nahamagare papa wase wamwinjije mu nzu. Kanyumvira nk'uyu mugore amagambo agaruye. Uri kumva? Ese nimba yapfuye, niba yaranapfuye ndamuzura? Nese ubundi waruje kumara iki hano? Ngiye gutwara imyenda yanjye, ntabwo nje kukwaka papa. Nigeze mwana ndashaka papa wase, ndashaka Noneho imyenda yanjye. waramuhaye. Ndashaka na radiyo Noneho yanjye papa. waje usangamo hano. Radiyo yawe? Televiziyo waraje urayohohana urayijyana. Umva nkubwire, madamu. Ninjizamo radiyo mo hano mu nzu. Uko yinjiyemo, uko byagenze kugira ngo ayizanemo hano, ntabwo ubizi. Wambaye ibyuma nkigendera. Uko yinjiyemo? None se niwe wayinjije ko wirirwaga uri gusasa ibitanda, uri gutereka neza, uvuga Wenda ati niyo bamembye. Niwe Reka, n'abakozi bo mu rugo barabahemba. Noneho uje guhembesha iwanjye. Wenda niyo nakoreye nanjye narayikubakeye. Warakoze se? Warandereye? Ndakurerera se gute se? Ntabwo Kurerera? nagombye kujya kuzana abana banjye kugira ngo ngere mbyinjize mu nzu. Nta mugore urerera undi Nta buriya. soni. Kereka nkawe wigisha. Wari uje kwirerera. Wafasha do ndebera. Nyine wari uje kwirerera. Bakaza bafite amajosi angana kure. Mama wamuhaye ibyiwe ukereka. Ego koko. Ibyiwe seke ngenda muha ibyiwe, hari inzu nayo Ese mwinjijemo ko naje wamfashije? nyimusohoramo. Yinjira abifate se. Yinjira ajye wese gufata ibintu. Dore urubyaro rwawe ahangaha. Nyine yinjira ajya gufata ibintu. Bamenye Ubuse yarandereye? kubumba nka roho. Baba we. Nishimwe ndi kumuha se nyine, nishimwe ndi kumuha kuko yamfatiye abana neza, nkaza nkinjira mu nzu. Uzi ke uzi. Ke Kereka wabwiye uyu nkubwire mugore akandi ko ari we mwumvikana, ko ari we Nyine, nabonye reka nkubwire yitabaza akandi kantu. akama ibyo njye nkigendera koko. Uzi iyo nza ngasanga abana banjye bari mu nzu nk'uko undi yansohoye hano, urabizi, ansohora hano mu nzu, sibyo? Akavuga ngo abana azabirerera, ngasanga abana batari mu nzu yarabombanganishije. Uzi iyo nza ngasanga yazanye n'iyi nshoreke ye, ngasanga abana Nshoreke ni banjye bene bari mu wanyu. nzu yabitayeho, uzi ko ngewe nari kumureka akagumana n'umugabo we, ngewe ngacunganwa n'abana banjye, kuko aricyo kintu cyari kinzanye? Bacunga kandi mutari muri kumwe, bwenge Njyewe nari bukeye. nkeneye abana banjye. Karame chéri. Ni ukuri wakoze, reka mbarere nicyo gihe mwana we akababaro nakavuyemo, reka mbarere ntakureke inuza ingore irikoze ngo neza ibintu gahabwa ivu cyangwa ahabwa inuza. N'uburozi urabuma ntacyo. We injira mu nzu undebere utwo twenda nigendere, kuko nanjye hari byinshi nshaka kwigiramo. Mwese ujya muri Ariko byinshi. ukomeze incunaguze kuno menye ko akeba rigeramo. Noneho ndi kukugera. Ese ubundi ukurikiranye iki hano? Icyo ukurikiranye hano ni ikihe? Amagambo nakubwiye ntabwo wayumvise. Nkeneye imyenda yanjye ngakina na radiyo irimo aho mu nzu. Yawe se? Yewe za magabo zawe, inzu zawe bubyihoreye, byo ntabwo ndabigera kuri gahunda. Nibifatira gahunda. Ushaka imyenda? Ndacyari kubyigaho ibyo. Birakunda se basi? Ibiki bikunda? Nshaka igikapu cyanjye cyasigayemo aho ngaho kirimo imyenda yanjye nkabona na radiyo yanjye. Ugashaka na radiyo. Radiyo wakuye heza? Aho yavuye hose ntihakureba, ni ibintu ukoze nkubwira kare kose. Nta burenganzira, nta n'ikintu wasohora hano. Kugira ngo noneho nkubwize ukuri, aha ni iwanjye. Nagusohoyemo. Aha ni iwanjye. Nagusohoyemo nyine. Icyo naje nsangamo nta na kimwe nasohora, ahubwo wowe waba ari wowe Icyo usohoka. wasanzemo, apana ibyo wasizemo. Nyine n'icyo naje nsangamo nta na kimwe cyasohoka hano ngo aje kugifata kugira ngo noneho yemere. Ese leta wazanye Nta leta nazanye, ariko keza ntabwo ari leta. Wemereye imyenda yo niba ari Imyenda yo nta mwenda wanjye urimo, n'utuntu nagiye nsiga dukeya turahari. Ese kuki abantu mwifuza? Nta kintu nakwifujeho, nta n'icyo ngukeneyeho. Ubwo se urumva iyo radiyo Wowe hano genda, uyifatira genda. irakumarira iki? Nyifatira se ni iyawe? Wirirwaga hano woza ikibero, urumva? Wirirwaga hano woza ikibero, Umugore ukaraba, ufurira umugabo. Cyahoze nasanze nta Icyo mwana wamutanga cyahoze umva yarabyawe. nkubwire madame, nasanze Biguma umva nkubwire kunkoraho. Biguma nasanze kunkoraho. nta mwanda afite kuko wamwitayeho pe. Ahubwo akira, warakoze kuba waranyitariye Akoze mu nda ku nikora, mugabo nubwo yagiye, ariko rwose Naje nsanga televiziyo warayijyanye. Nayijyana. Wahukana n'ibindi navuze, ntabwo nkeneye kuguteza rubanda nk'uko wirirwa unyamamaza, sibyo? Njyewe ubwanjye turicara. None uraje ngo mumereze. Ndamuganiriza, ndamugana kwirwa muri iyi nzu y'irungu gusa ntabwo byanshobokera. Ako ngako niko nashakaga. Abakuguriye radiyo. Ayigura. Ubu musabye radiyo. Televiziyo yanjye nayo nayijyanye, ubu usabye radiyo. Radiyo baba barayiguhaye, uje gutwara imyenda na radiyo nayo urayishaka mu mitsi yande ya mama Uwase. Mama Uwase se yigeze aza kukwaka amafaranga yo kugira? Cyakoze cyo uzi ko ushimishije. Kubera ko radiyo yawe wari uyisabye, ubwo yabaye Yahise iba iyawe. Iyo usaba uburiri se mwararanagaho, ibyo ntabwo byari gukunda. Ntabwo igihe naje nikoreye, niyo mpamvu. Ariko radiyo kubera ko wayisabye ni iyawe, yego. Ariko njye nakubwiye ko nta buriri nigeze nza nikoreye. Ariko radiyo warayisabiye kugira ngo ikumarire uwo. Ese birakunda cyangwa ntabwo bikunda? Abana banjye umaze kubahagiza. Nawe amagambo amuhereza iki? Niba ari imyenda. Aha, nimba ari iki? Aha. Munsabira imyenda yanjye basi, radiyo se yo ntayimwe. Yawe se itari mu mitsi yanjye? Imitsi yawe se yigeze aza kukuguza? Waje inzobe wayiteretse rwose, njye Ariko nawe urayibona. Njye nisiga amakashi mu rutoki. Ntabwo Nisiga sima, urumva? Ushobora kuba wayiriye. Eh? Uraje ngo na radiyo ngo namusabye ngo ngwinini, ngo nayo ngo ndayikeneye, ngo ndashaka kuyitwa. Uyijyana he? Aho ndi. Musange aho yomonganye, wasanga yarabonye n'undi mugore, chérie. Nawe ariko Akunda urabizi. abatoya, akunda itoto. Yego, nanjye Sibyo? ntabwo ndasaza disi. Oya, ntabwo urasaza, ahubwo wowe Ntabwo ndazana wakamusanzeyo. iminkanyari, utubombagari tw'umutuku, no. Oya, twaraje, byo ndabizi, ariko icyo maranira ni kimwe. Biterwa n'uko wifashe buriya. Biterwa. Biterwa n'imyitwarire. Ubwo baravuga ngo biterwa n'igihari. Njye gihari ntacyo nari mfite, nicyo naje gukobokera ni abana nasize mbyaye hano mu nzu, nta n'ikindi kintu naje gukobokera Nanjye hano. mwaka izo nzingo Niyo zawe nakwatse ibyanjye. Inzingo zireke, sibyo? Inzingo zireke. Gumana no mu ruho wawe, nanjye Ejo wagenda. Ejo, sibyo, ushobora no kugenda ukamubwira ati: "Wampaye 100 kuri za nzingo watunze N'aba ari hano abana mu nzu barezwe iwanjye." bafite uburere, bazatanga. Niba bararezwe badatanga, bazabibisa. Wampaye ibyanjye ubundi, umukecuru utumva cyangwa waba wicariye amatwi. Akira ngaho mongana, omongana witumukira. Naho radiyo, uzajye kureba abandi, uzajye kureba abana batoya nk'abo mungana, ujye kubaka radiyo, ngo radiyo, ngo Uruhiye iki? Uruhiye iki buriya? Iki? Buriya radiyo urumva iri bukumarire iki? Yawe se mu mitsi Icya mbere yawe? cyo ni akazi ugira n'icyo kiyede. Ariko nawe waje kugara Harimo imigezi myinshi ikiyede. Buriya radiyo harimo imigezi Naragikoze, myinshi. naragikobokeje. Uracyagikora? Sibyo? Uzajya ngo yararangiye. Noneho nuramye naturamye. Mana we! Se mada, uri kabutindi? Ntabwo nakwita umukobwa, Nakubwiye nakwita umukobwa. Uri kabutindi? Hari uwakuntumye se ngo ugende umubwire ko nahari? Uwamugutumye ni Eh? umugabo kandi ntawe uhari. Ese wagiye ugashaka papa wa se aho yatumukiye nawe? Ngo mushaka se, ngiye mushakamo ibiki uriya? Ukagenda ukamubwira ibibazo. Bakubwiye ko hano muri uno mujyi wa Kigali habuzemo abandi bazima? Ntawe ubwawe mwabyaranye, nawe ubwawe Mbese mwabyaranye muhindura nakubwiye ati umupaka. Mva mbare rimwe nkubone wasohotse. Ariko ngewe namuhaye icyubahiro cye nk'umuntu w'umugabo, sibyo? Namuhaye icyubahiro cye nk'umuntu w'umugabo, ngenda mu mahoro. Bwawe. Ariko ubwo igihe hari aho bwangejeje ngaho, igendere, ishogosherere, wigendere. Akira, akira, usigare. Ishogosherere, wigendere. Ntongere kunkoraho. Oya, Navuye muri ishogosherere, sari wawe. Ngaho mvira mu rugo, wishogosherere, wigendere. Ngaho igendere, bizakurushya sha, bizakurushya, bizakurushya, ni ukuri. Mwe mujye mugenda musenye izuzuye nyine, nta kundi nagirane. Ngaho genda urebe ahandi hantu uba ugiye kugenda, ube wihengetse iminsi nk'itatu ishire, sibyo? Yarabivuze ariko ati abagabo bakuze ntibasigaranye amafaranga. Cyakoze cyo. Kandi bariya baba bakeneye Ariko nawe iki? yarakubwiye ngo Amafaranga. Papa wasa, wibuka ko yakubwiye yuko akeneye abana Abana bato. batoya. Abato rero ni bariya nyine agenda ajyamo, bakaza kuneza imiro. Ariko ubu ngubu nzaruha kugeza gihe ki koko?